당과 정부 군부에서 오랜 기간 사업 로병 간부들이 구속된 특별석에 자리. Ibintu bitangaje udasanzwe uzi ku buzima bwa Kim Jong Un, ni perezida wa Koreya ya Ruguru. Kim Jong Un yabaye perezida wa Koreya ya Ruguru ku myaka 49 gusa, kuva 2011 kugeza Icyigihe. Ayoboye Koreya ya Ruguru ku myaka ye 42 gusa. Ku munsi w'amavuko we, igihugu cyose kigira Konje, hakaba ibirori bikomeye cyane. Akaba ari umwe mu bayobozi b'ibihugu na za guverinoma bakiri bato cyane mu isi. Kim Jong Un umwaka yavutsemo ntabwo uzwi neza, yewe n'umugore we ashobora kuba atawuzi. Bikekwa ko Kim Jong Un yaba yaravutse mu mwaka w'1982 cyangwa se 1983. Abandi nabo ntabwo batinya kuvuga ko ashobora kuba yaravutse mu mwaka w'1984. Ni umuhungu wa gatatu wa Kim Jong Il, wabaye perezida wa kabiri wa Koreya ya Ruguru kuva mu 1994 kugeza apfuye mu 2011. Nyina umubyara akaba yitwa Ko Jong Hui. Kim Jong Un akaba umwuzukuru wa perezida wa mbere wa Repubulika ya Rubanda ba Koreya ya Ruguru, Kim Il Sung, akaba ari nawe washinze Koreya ya Ruguru kuva 1948 kugeza apfuye mu 1994. Bikekwa ko Kim Jong Un arwaye diabete n'umubyibuho ukabije, akaba afite n'ibindi bibazo bitandukanye by'ubuzima. Akaba ari nayo mpamvu iteka aho agiye hose yizanira ubwiherero ngendanwa mu rwego rwo guhisha ibibazo by'ubuzima afite ku butasi ubwo ari bwo bwose mpuzamahanga. Kim muri ubwo bwiherero agendana habamo laboratwari ipimirwamo umwanda wose yohereje kugira ngo barebe uko ubuzima bwe buhagaze. Kim Jong Un amaze kwibagisha inshuro zigera kuri 12. Bivugwa ko iyo abonye umuntu yishimiye ahita yumva yasa nawe. Bivugwa ko uko asa ubu ngubu ntaho bihuriye n'uko yasaga akiri umwana, nk'uko bitangazwa n'abarimu bamwigishije. Kim isura afite muri iyi minsi ni isura ya sekuru ubyara se Kim Il Sung, ngo niwe muntu akunda mu bazima n'abapfuye. Kim yabaswe na fromage z'abasuwisi, akaba aricyo kintu yatagaho umwanya akiri ku mugabane w'i Burayi aho yize. Yazisangiraga n'abahungu biganaga icyo gihe, akaba kandi yarazwiho gukunda ibyo kurya byose bikomoka ku mata. Bikekwa ko iyo ishobora kuba ariyo mpamvu igihugu cye gishora amamiliyoni menshi y'amadolari mu gutumiza fromage karite ya mbere mu isi. Kim nta muntu n'umwe uzi ubwana bwe. Yavukiye mu muryango udasanzwe, akurana ihungabana riva mu muryango w'amabanga. Kim ku myaka 7 gusa yahawe imodoka ye bwite kandi ya nyayo. Ku myaka 11 gusa ahabwa imbunda ya nyayo. Akiri umwana yari afite imyenda ya gisirikare ya nyayo, yari yariswe generali akiri muto. Abasaza b'aba generali iyo bamugiraga imbere baramwubamiraga. Nta foto igaragaza ubwana bwe uretse amafoto make yagiye hanze ubwo habaga imyiyereko ya gisirikare. Kim yize amashuri ye mu ibanga rikomeye cyane, ahisha ko ari umwana wo mu muryango ukomeye. Mu rwego rwo kugira ngo agire umutekano, Kim akiri ku ishuri yangaga abantu bavuga ururimi rw'Ikidage. Kim ngo yari umunyeshuri w'umuswa cyane, ku myaka 14 gusa yoherejwe ku ishuri mu Busuwisi aho yigaga aba mu kigo. Akihagera yanze abarimu bamwigishaga ururimi rw'Ikidage n'ikigo ubwacyo aracyanga, bituma abaho yigunze. Ku mwaka wa mbere asiba ishuri iminsi 75, ku mwaka wa kabiri asiba ishuri iminsi 105. Akimara kubona ko kwiga byanze, yihebeye filimi n'imikino yo kuri mudasobwa ya video games. Kim akunda basket, aho akunda kwambara inkweto za Sneakers Air Jordan. Akaba yarihebeye umukinnyi wa basketball muri NBA Michael Jordan. Kim inshuti imwe rukumbi afite mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi ni Dennis Rodman, bakuranye no mu bwana, wabaye umukinnyi w'icyamamare wa basket muri NBA. Nta gisirikare cyangwa se imyitozo ya gisirikare yakoze, ariko niwe mugaba w'ikirenga w'igisirikare cya kane kinini mu isi cya Koreya ya Ruguru. Nubwo bimeze bityo, bikekwa ko yize ibya gisirikare mu ishuri rya Military Academy. Bivugwa ko ashobora kuba yarahabwaga amasomo ye ya gisirikare mu ibanga mu rugo iwabo. Nta muntu n'umwe urabutswe. Kim Jong Un ni umugome cyane, yishe ibihumbi by'inzirakarengane by'abaturage mu gihugu cye bizira kutavuga rumwe nawe.
Sabo gusa Kim Jong Un yishe kuko iyo bigeze kukutavuga rumwe nawe n'ubutegetsi bwe. Kabone niyo waba uruwo mu muryango we arakwica. Kim Jong Un yiyice nyirarume bwana Jang Song Tayek wari umujyanama we w'igihe kirekire kugeza mu kwezi k'Ukuboza 2013 ubwo yamwicaga. Amujijije kugambanira igihugu cye akorana n'Abashinwa anashaka guhirika ku butegetsi Kim Jong Un agashyira ku butegetsi mukuru we Kim Jong Nam. Kim Jong Un's brother enters the terminal, unaware that two female assassins are also at the airport. Kim Jong Nam bavukana kuri se umwe. Kim Jong Nam wari waranarazwe ubutegetsi ariko akabutwarwa na murumuna we Kim Jong Un. Nawe yishwe nawe amuziza gukorana na CIA ashaka kumuhirika ku butegetsi anasebye ubutegetsi bwe. Kim Jong Un yashyizeho inyogosho abagabo n'abagore bo mu gihugu cye bagomba kwiyogoshesha nta kuzirengaho. Yashyizeho inyogosho 15 ku bagore, 18 ku bagabo kandi zikagira uburebure ntarengwa aho butagomba kurenza santimetero 2, mu gihe umusatsi w'abagore bose bo mu gihugu ugomba kuba ungana n'umusatsi w'umugore we. Kim ari mu bantu bake cyane bemerewe gukoresha internet dore ko igihugu cye kibera mu kato kuri murandasi. Kim internet ye akenshi ayikoresha akina imikino yo kuri murandasi anareba filimi zigezweho. Kim Jong Un dore ko anakunda filimi za action movie z'Abashinwa. Kim Jong Un buri nyuma y'imyaka 5 mu gihugu cye haba amatora yo kumutora wenyine rukumbi. Kubirengaho ntumutore bikwirukanisha ku kazi bakagukura mu nzu wabagaho kandi bakagushyiraho za maneko zikugenzura kuko baba bagufata nk'umugambanyi w'igihugu. Nta mukobwa utarashakwa wemerewe kwambara amakoboyi muri Koreya ya Ruguru iyobowe na Kim Jong Un. Niba hari icyo wumvise kikagutangaza ku buzima bwa Kim Jong Un, kora subscribe kuri Africa's Time ukomeze ubone amakuru nkaya acukumbuye n'ibyegeranyo byiza bikozwe n'abanyamakuru b'abahanga. Kurikirana Africa's Time kuri buri rubuga rwose rubaho. Jya ahashakishirizwa wandikemo ijambo Africa's Time nawe utangire ube umwe mu mpuguke mu bahanga u Rwanda n'isi muri rusange bifite. Icyo usabwa gusa ni ugukora flow ubundi ukajya ukurikirana ibiganiro byiza nk'ibi. Ndabashimiye, mugire umunsi mwiza.